Allo? Tofiri we, ko ndi hino y'iwanyu se, waje tugahura? Ngwino unsange mu rugo, dore n'izuba rimutse nabi. Oya, ngwino duhure, nta kibazo. Wakaje mu rugo se ko nta muntu uhari? None si ibyo byo kuza mu rugo iwanyu nibyo nkubwiye? Mbwira se nimba utaza, dore izuba ryanyishe. Nyine ngwino ube wugamye n'akazuba, nkukorera akacyayi, kanze naribe nkurebe nyine. Sawa, nari bibanga. Iminsi myinshi waje ukagera mu rugo. Ntabwo ntabwo. Uraza ugarukire ku muhanda, ibyo gusa. None se muhamagaye gusa kugira ngo kugenda? Waza we nkagukorogera n'akacyayi. Oya, nta cyayi, nta cyayi. Ukabunywa, n'izuba ryabaye ryinshi, izo bitangiye guhinduka igikara, ntabwo waza tukajyana mu rugo ukaba wicaye. Gusa Izuba riba rimeze nabi. Ntabwo izuba gusa, amasaha nari mazeho ndihagaze. Urumva amahumbezi ari aha, wicaye turanywa, urumva amahumbezi ari hano, ureke ririya zuba ryari rihari, urabona turashaka agake ngo bakuke. Farate, Farate we, Farate, ikavuze ntabwo uba ubona ko umushyitsi yaje, gira akubwira utuntu uzana nyine tube twifashe neza. Aje kuduhombya se? Iki? Abakobwa bo no guhombya abahungu, dore bosi ubwo ngubwo ibintu twari tugiye kumubwira kubimuhereza. Ibyo ninde ubikubajije? Araguhombya hano ukuri iki? Wa mukobwa hano ugura iki? Ukuri Iki ariko bosi ari kuvuga. Uyu ni umukozi, ni murumuna wawe, ni Bosi muzane mushiki. iki, muzane iki bosi? Njye ndabona nzamwirukana ahubwo. Oya bosi, kumwirukana se ejo Nakubwira ko umukobwa ashaka nyine. ntabwo ko tubanye neza. Mbona ari kuburana nk'aho ari bubihaha. Ari Ese ikibazo ni iki? Nawe urishyura? Ni umukobwa urishyura. Muzanire. Muzanire. Muzanire icyo ashaka. Urashaka iki? Na mitsingi zabo naho zitangiye kuvuga, nta nzoga tunywa n'iya sigo. Ese urumva ukuntu uri kubwira umushyitsi? Bosi, bosi. Wajye wihakabanga. Urashaka iki? Urashaka iki mukobwa? Yewe, ndabona uno mukozi wawe nta kigenda ngo mpfa kuzanira amazi ninywere. Akonje cyangwa ashyushye? Cyavuga ati nshobora kuzana ashyushye akamira mu maso, nzana akonje. Mbigiraga njye ndi bukwirukane. Oya bosi, Bakumvishije ibi bintu nzana bakubwira. amezi ate? Icyo ngusabye ni amazi. Muzanira yakonje. Kayakoshe se. Nta bakozi bakibaho rwose, uriya ndamwirukana. Urumva ukuntu abasuzugura gusa, abaye ari undi muntu ntabwo yaba amunera. Ah, nta kundi nyine ni uko bihangana. Nta mahumbezi arahasura yumva. Amahumbezi arahasura, umushyitsi ntiyakiriye hanze. Ureke ruriya ruzuba, none se aho ushaka nari iyo ushaka mu nzu nari kuhakwira. Aha, nta kibazo da, ubona azanye amazi ninywere. Akira amazi, muvome igikombe, ndabizi ushobora guhita ugihisha mu mabere. It was at this moment that he knew. Gira vuba se unywe nyihagaze, dore ndi Ariko kukunywa. Nanjye ni wowe yaranyuze. umwiyicira, ni wowe umwiyicira. Yaranyuze. None se nk'iyo aza agashinga imbere y'abashyitsi gutya umureba, ntugire Uretse icyo ukora. njye ngiye kujya mukata umushahara, nicyo cyazamusoma. Mbona aka gasuzuguro ke, ngiye kujya mukata amafaranga, wenda yazagera akabicika. Oya, oya, wikigomora bajye bagufata. Uranyirukanishije se? Gusa watuma n'umuntu afite inyota yifite. Irashyira nyine amazi yacu tuba twayaguze, asubire usubire se ari. Nkuyeho senyisi. Sensi zose rwose. Segisa ahubwo ni make. Ubwo hasigaye Uragashyigikira agakobwa. 29,500. Kuri 30 umugome tatumenera igikombe muko no guhombya abahungu bacu ntabyo mu gifu n'indwara. Barimo Hasigaye baramukata. 28. Yesu ngana gitereka. Oya, Nta gitereka. wakiterekera 28. Nta gitereka oya bosi. 28. Ndabona kugukata ari byo bigiye gushoboka. Umva wamwumva ugira agasuzuguro pe. Niko kabaye. Yego ko. 27. Wa mukozi niko yabaye, nta n'umuntu yubaha, niyo yaba ari afande. Ariko Ibyo ni wowe byarangiye. umworora, ni wowe umworora. Ariko buriya ubwo nsizeho akantu ko kumukata, azajya Sinzi ko azabishobora. Natabishobora nyine nzamwirukana cakuye. Boss, umeze ute se? Nakira umukiriya, umushyitsi wacu. Urareba. Uyu bamwita nde? Ureba agasuzuguro. Kayi gasuzuguro. Ibi biratwikeye hagati 26. Yesu, uko bicara hagati gusa. Wajya ugira ikinyabupfura. Ikinyabupfura kirenze iki se ni? Uyu uzarinde Abereye nuza uragumya kwishyiraho izo kirida ngo ni utuguru ndatuvuna. 24 kandi. Boss, utuguru twanjye se twese Ujye kirida? wubaha. Twese kirida koko? Wajye wubaha. Uyu muntu uri gusuzugura uramuzi, cyangwa njye uri Basabiye boss kumusuzugura? imbabazi, kari wuje udutenga tumeranye neza. Oya, aho yagira uyu mukozi agira agasuzuguro, ntanamwitayeho ya. Bitewe n'ukuntu mbabonye. Yazabikira mbonye n'abandi. mumeranye neza, ahubwo ni wowe Neza, ni wowe ni wowe bizanye. ubwonko. Reka, reka. Ni njye wamworoye. Ntabwo iwabo baramworoye, ntabwo bamureze. Se boss, uyu mukobwa duteranye koko? Ubundi wowe ugomba kumushyira ku murongo. Kunshyira ku murongo? Kabisa. Umurongo. Nanjye ubu umwanzuro nawufashe. Ubu, Nta kindi kintu. Ubu bakwirukane, umwanzuro ufate kabisa. 24. Reka mbwire, reka mbwire, ngenda kubwiye ngo Satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho. Amafaranga yose maze kumukata, aracyafite agasuzuguro. Ubwo ni ukumwirukana. Mwegera. Se ndekura. Ni ukumwirukana. Kabisa. Ndekura. Oya, mwegera. 20. Zamuka igira. 20. Rekura. Boss wanjye, mubwire. 20. Bangata. 20. 10 rwose iragiye, ariko. Ahubwo 20 ni make yo kuba. Yongere kugukoraho ni 15. None nubwo utarisubiraho, ndahita nkwirukana. Kuri ziyateye se? Nshakira undi. Ngo ni Airtel. Iyo ufite irihe? 15, Niba 15. ukorera 20 ikabigura Kambareke nawe bazamuye. 55, iyo ufite irihe? Kambareke 15. Utaranayigura. Kageze kuri 15 se azaguramo iki? Boss, nibyo umubaza se? Azayibona. 15 nabwo umushahara nushira utarisubiraho, ndakwiruka. Uzize iki? Agasuzuguro kawe. Ngagiye. Mwagiye mwubaha. Aha hantu hari hatuje, ariko uriya mukozi yanakwicira mutu. Amahumbezi ari aha, ariko ndareba ikintu mbikoraho. Kari agasuzuguro ke sinazakihanganira. Wasanga bitangiye none ahadaharuka mbonye, ntawamenya. Arasuzuguza kabisa. Aha. Atisubiyeho nzahita mwiruka. Boss, izi nka se ko wari wibagiye kuzimena? Boss, oya, twubahane. Nimba ari imbere w'abagore, ugomba no kujya kumena inkari zawe. Muhembera iki se? Kumena inkari zawe, ayo nemba yose ntabwo wamembera kumena inkari zawe. Kare nimba uri umukuru uzi ubanza, nimba ari n'ahantu bagiye kujya ubeshyere ku mukobwa banugera toilette zo mu nzu, dore n'aka kajore sigo, ubanza ujye kuzimena, dore izi no ku N'umugabanya mu kadobo. Imbwa y'ababo we, kumva abantu Reka b'imbwa nabikubwiye ngo uyu mukozi agira ubukwe. Aragira agashaka ko nadutera. Ukuntu wanyiyemeyeho kugira toilette zo mu nzu, kumena utu tudobo Ntabwo wavuga. nzigira, ubuse nanyara None mu se ndobo? ubu se n'unyayemo? Nanyara mu ndobo Ubu isi? ngubu ni Stop! Wagira ngo ni izindi. Wasanga ari n'uyu mukozi ugiye. Uzi ko wagira ngo waranduye. Ukazadutera. Wagira waranduye. Yego, byose dore dore yagiye kunyara. Arimo aranaseka. Umushahara wawe Arimo ashizemo, ashizemo. Arashaka ashiremo. Wowe Ntabwo ugiye ubona umugabo wanyaye mu kadobo. Najye kumena inkari ze, dore ngizi. Najye Kuzinzaniye se ngo nzimene, ntabwo nari kujya. Nta mugabo ukurimo, ahubwo za magabo mba numva. Yes. Uyu mukozi ni uwo Oya, uribwa. kudutera. Abakobwa nta kigenda cyabo, mbabwirukana bakwiba. Urabona ukuntu umunteje. Stop that.